Before I went to work, before I went to school, mbere yuko najyaga ku kazi na mbere yuko umuhungu wanjye yajyaga ku ishuri, twabanzaga gusangira itabi. We would smoke together. Aya ni amagambo ya mubyara Wiz Khalifa yatangarije kimwe mu binyamakuru byo muri Amerika. Aya magambo kandi aboneka no ku rubuga www.nyina.co.uk. Usibye gusangira itabi ry'urumogi kuva kera akiri umwana, Wiz Khalifa akundana na mama we cyane ku buryo uzabona n'amafoto basomana mu ruhame, umunwa ku munwa nk'umugabo n'umugore bakundana. Uyu munsi tugiye gutembera ku nzu ya Wiz Khalifa ndetse tunarebere hamwe amateka y'ingenzi yaranze uyu mugabo wabaye ikirangirire ku isi yose. Aha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Yo, bimeze bite? Uyu ni umuhungu wa Wiz Khalifa. Ikaze mu nzu yanjye. Miliyoni 20 z'abantu zamaze kwiyandikisha ngo zimukurikire kuri YouTube, ibyo twita subscribe mu cyongereza. Naho miliyoni 29,200 nibo bantu bakurikira uyu mugabo ku rubuga rwa Instagram. Ucyumva izina Wiz Khalifa, wumva umusore muremure w'umunyamerika ukunda gutumagura itabi rya marijuana bita urumogi mu Kinyarwanda. Hari n'abandi bumva Wiz Khalifa nk'umushoramari mu muziki ndetse agafasha no kwamamaza ibicuruzwa by'inganda zikomeye nka Converse ikora inkweto. Ibi byose byatumye abo mu bahirwe ubarirwa umutungo ungana na miliyoni zikabakaba 50 z'amadolari y'Amerika. Hari n'umva nk'umubyeyi dore ko afite umwana w'umuhungu yabyaye ku wahoze ari umukunzi wa Kanye West. Iki kiganiro cyitwa Genius, njye nitwa Berike Munyeshyaka. Nuramuka winjiye mu nzu yanjye, ukinjira ukabona ino tablo, ukavuga ngo oh ni Wiz Khalifa, ibyo njye simbyitaho na gato. Cameron Dribbling Thomas, aya ni amazina yiswe n'ababyeyi. Twamumenye cyane nka Wiz Khalifa, umukuva akunda kwambara mu gituza inshuro nyinshi, uriho inyuguti 3 za Cam arizo C, A na M. Impine isobanuye Cameron ari naryo zina rye. Wiz Khalifa ni muremure cyane ku buryo bura santimetero 7 gusa kugira ngo yuzuze metero 2. Bisobanuye ko areshya na metero 1 na santimetero 93 z'uburebure. Wiz Khalifa yavutse tariki 8 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 1947, akaba yaravukiye North Dakota ku babyeyi bakoreraga igisirikare cya Amerika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kubera kuvukira ku babyeyi bakoreraga igisirikare byatumye Wiz Khalifa ahora yimuka kuko yabaye mu Budage, Ubwongereza no mu Buyapani kubera impamvu z'imirimo ya gisirikare ababyeyi be bakoraga mbere yuko bajya gutura mu gace ka Pittsburgh ari naho yakuriye. Wiz Khalifa akunda cyane agace yakuriyemo ka Pittsburgh ku buryo uzakunda kumubona yambaye ingofero inshuro nyinshi ziriho inyuguti P isobanuye Pittsburgh. Wiz Khalifa avukana na mushiki we Dorian Lara Thomas wahoze ari umuhungu. Uyu yihinduje igitsina aba umukobwa kuko yavutse ari umuhungu. Uyu mushiki we nako mukuru we wahindutse mushiki we yaje no kwitaba Imana tariki 24 z'ukwezi kwa 2 mwaka wa 2017 ubwo yari afite imyaka 32 y'amavuko. Nyagasani amworohereza. Isubabyara yitwa Lawrence Thomas, yahoze ari umusirikare mu gisirikare cya Amerika. Izina rya se wabo Thomas ni naho we na mushiki we bakura izina Thomas. Nyina wa Wiz Khalifa yitwa Pesci Wimbush. Iki nicyo gice nkunda cyane mu nzu yanjye kubera ko ari studio. Ni studio mfatiramo amajwi y'indirimbo zanjye.
iki kinanga cy'iyi ndirimbo ndakeka atari ubwa mbere cyumvise amatwi yawe. Iyi ni Black and Yellow, imwe mu ndirimbo zatumye Wiz Khalifa uyu munsi ari umwe mu bamiliyoneri batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ndirimbo yakorewe muri recording label studio ya Atlantic Records, yasohotse tariki 14 z'ukwezi kwa 9 mwaka 2010. Benshi mwamumenyeye kuri iyi ndirimbo. Agahigo ko kugurisha miliyoni enye n'ibihumbi 122,938. Uyu ni umubare w'amakopi y'indirimbo See You Again yakoranye na Charlie Puth. Aya makopi yagurishijwe mu mwaka wa 2016. Iyi ndirimbo kandi yaciye n'agahigo ko kuba ariyo ndirimbo yabaye iya mbere yakirwe cyane ku rubuga rwa Spotify muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse ikanarebwa cyane kuri YouTube, aho imaze kurebwa n'abantu miliyari 4,300,000. Kimwe cya kabiri cy'abantu batuye isi cyarebye iyi ndirimbo. Buri gihe mba mfata amajwi gusa dushyira ibintu kuri hard drive zitandukanye, kandi nitwe tuzibika gusa ntago ari njye uzibika kuko ninywera urumogi kandi nkunda gusohoka. Hard drive ntazana ntinkangane ndakubeshya. Because I smoke weed and party all the time, so hard drive's not here, sorry. Usibye kuba Wiz Khalifa ari umuraperi, burya ni n'umuririmbyi mwiza cyane. Ibi wabyumva nko mu ndirimbo ye yitwa Promises. Wiz Khalifa kandi ni n'umwanditsi w'indirimbo ndetse akaba n'umukinnyi wa filime, acteur. Zimwe muri filime yakinnyeho ni nka Mark and Devin Go to High School yasohotse muri 2012 ari kumwe na Snoop Dogg. Indi yamenyekanyemo ni filime yitwa The After Party yasohotse muri 2018. Uyu mugabo Wiz Khalifa yamenyekanye cyane ubwo yasinyaga kontara yo kwamamariza uruganda rukora inkweto zo mu bwoko bwa Converse. Inyinshi mu ndirimbo ze uzababona yambaye inkweto za Converse. Niba waribajije impamvu akunda kwambara inkweto za Converse, abenshi bakunda kwita The Harsh, ntago ari uko arizo akunda kwambara, ahubwo ni amasezerano yagiranye n'uru ruganda rwo kurwamamariza ibicuruzwa binyuze mu ndirimbo ze mu buryo bw'amashusho. Ibi ni bimwe mu by'abantu bampaye, gusa harimo na bimwe nkora ku giti cyanjye. Iri kote niryo nakoze. Wambonye ariko ntabwo twavuga ibya Wiz Khalifa kandi ngo twirengagize ukuntu byamamaye cyane mu rukundo n'umunyamidelikazi witwa Amber Rose mu mwaka wa 2013 kugeza mu mwaka wa 2016 ubwo baje gutandukana. Uyu yahoze ari umukunzi wa Kanye West. Wiz Khalifa yabyaranye umwana w'umuhungu na Amber Rose witwa Sebastian Taylor Thomas. Taylor ni izina imfura ya Wiz Khalifa ihuriyeho n'agatsiko ke kitwa Taylor Gang. Ushaka guhura n'ibyago wavuga nabi umuhungu wa Wiz Khalifa kuko uyu mugabo n'umwe mu bagabo kuri isi y'Imana bakunda abana babo cyane ku buryo henshi agiye atajya asiga uyu muhungu we. Ikintu nkunda kuri pisine yanjye nuko ibishyushye. Nta na rimwe uzigera ukonja muri pisine yanjye. Wiz Khalifa ni umwe mu basitari bigoye ko wabona indirimbo ye atarimo kunywa itabi, dore ko yatangiye kunywa itabi ryo mu bwoko bw'urumogi kera cyane ku myaka mike cyane, arusangira na nyina umubyara mbere y'uko yajyaga ku ishuri. Reka tugere ku modoka. Iyi ni 57 Impala, iyi ni Range Rover, iyi ni Kawasaki, iyi ni Rolls Royce. Izi ni imodoka z'umuhungu wanjye gusa ntagakunda kuzitwara cyane, ni munini kuri zo ahubwo akunda izanjye. Iyi ni 64 Impala yanjye, iyi ni 62 Impala, iyi yo ni Ferrari dukunda kwitwara dushaka kwihuta.
Mama wanjye yanguriye imodoka kubera ko nari namurakariye kandi adashaka ko murakarira yanguriye imodoka. Because I was mad at her and she wanted me to not be mad at her, so she bought me a car.